Welcome and welcome back to Rubavu Buy and Sell YouTube channel. Niba uri mushya, kanda subscribe, ukore no kunzogera, tujye tubana buri munsi. Like, share, comments, byose ni ingenzi ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha, haba hano kuri YouTube, subscribe ni ingenzi, TikTok na Instagram byose ni ingenzi, ndetse na Facebook. Aha turi Rubavu mu Rugerero, umunota umwe gusa kugira ngo ugere ku muhanda wa kaburimbo. Tubabazaniye igipangu mubona muri background yanjye. Aha turi Rubavu mu Rugerero, umunota umwe gusa kugira ngo ugere ku muhanda wa kaburimbo. Turi muri quartier nziza cyane. Hano tuhabazaniye igipangu. Igipangu cyacu ni iki, tugiye kucyinjiramo mpabereke. Igipangu kirimo inzu nini ifite ibyumba bitatu, douche ebyiri na toilette ebyiri mu nzu, salon nziza ndetse na salle à manger. Ni inzu nziza nshyashya, ibintu byose bihari ni bishyashya. Ngira ngo inzu yacu murayibona, ni iyi ngiyi. Ntabwo twinjiramo imbere ku bw'umutekano w'abantu babamo, ariko kuri screen yanyu ngira ngo muri kubibona. Iyi nzu yacu irameneye, ushobora gukomeza kubaka etaje cyangwa se ukayibamo uku nguku imeze. Hari reka duhere hano muri parking. Iyi parking yacu ishobora guparikamo imodoka eshatu cyangwa se enye ziparitse neza. Urabona ko ari hanini cyane. Iyi nzu yacu iri mu kibanza gifite metero kare 308. Urabona ko ari ahantu heza cyane. Dufite jardin, ngira ngo nayo murayibona, ni iyi ngiyi. Murabona ko ari akajardin kameze neza cyane, ari amarangi, inzugi, amadirishya, murabona ko byose ari byiza cyane. Amatara ari muri iyi nzu, byose ni byiza. Hanze rero tuhafitiye douche na toilette, naho tuhabafitiye igikoni, tukaba tuhafitiye n'ikindi cyumba kimwe gishobora kuraramo umukozi cyangwa se umuzamu. Kandi iyi nzu yacu mo imbere irimo nayo igikoni. Ni ibyumba bitatu, douche ebyiri na toilette ebyiri mu nzu, salon nziza na salle à manger n'igikoni byiza bimeze neza cyane. Ahantu hacu turi kuhatangira miliyoni 65. Ni igipangu cyiza kiri ku muhanda, kiri muri quartier iri kubakwamo andi mazu menshi meza, ama etaje, amakadasitire. Ni ahantu heza watuza famille yawe. Miliyoni 65 turahaguhereza, ibyangombwa byose birahari, ni ukugura uhita ukorerwa mutation, kandi tukanabigufashamo byose kugera birangiye. Ikindi cyiza cy'iyi nzu yacu ni uko yose yubakishijwe amatafari ahiye, igizwe n'amakaro, ikaba isa neza cyane. Ni inzu nshyashya ugura uhita winjiramo ukayibamo, kuko nta kintu na kimwe wasabwa kugira ngo uhindure cyangwa se wongereho. Ni nziza cyane. Muduhamagare, mutwandikire, wanadusanga ahantu dukorera. Dukorera mu mujyi wa Rubavu, mu nyubako izwi nka etaje yo kwa Habibu, dukorera muri floor ya mbere. Ni inyubako yubatse iruhande rw'isoko. Rubavu Buy and Sell Limited ni kampani ya mbere yizewe ibafasha kugura no kugurisha ibibanza n'amazu mu buryo bwiza, bwizewe kandi bwihuse. Tubafasha kubona ibibanza byiza biri ahantu heza, yaba ikibanza cyiza cyo kubakamo inzu yo kubamo, ikibanza cyiza cyo kubakamo inzu yo gukoreramo business, ikibanza kiri ahantu heza wakubakamo apartment, hoteli, hafi y'amazi, ikiyaga cya Kivu. Turabafasha. Waduhamagaye, watwandikiye, hose watubona. Munsi y'iyi video hagena umwanya wa comment wahadusanga, n'izindi mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha Rubavu Buy and Sell. Muduhamagare, mutwandikire, n'abandi mwese mukeneye amaserivisi atangwa na Real Estate turayatanga. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner, we always here for you.